cyane, Imana imumugisha. Ndabona atagihari ariko Imana imumugisha. Ni byiza cyane ko umuntu nkuriya ukuze wanyuze mu bintu byinshi bingana nk'ibyo tuzanyuramo, azi ibintu byinshi tutazi. Imana imumugisha kudushyigikira, abashumba kuturambura ibiganza y'amahirwe. Imana ibawumugisha. Biteguye gutarama? Muriteguye? Nakwifata n'ubwo twebwe iwacu baratarama, mbese nabizo amashuri ngo turatarama. Biteguye gutarama? Katurebe. Dawidi yari umwami ukomeye ariko yatambiraga Imana atitaye ku cyubahiro yari afite. Hano harimo umwami, arimo niba narimo tugiye gutarama nka Dawidi. Imana ibahumugisha. Haleluya. Ndasaba urubyiruko kugira ngo begere hano imbere, muri kure yanjye pe, biri kumbangamira. Ndatoya n'umuntu wese ugifite agatege ko guhagarara ko gusimbura. Ndashaka kugira ngo yegere hano imbere, mwegere hano imbere, ari imbere. Ntabwo waririmba yego, urubyiruko rwose mwegere hano imbere, mwegere imbere. Ko mutaza mwebwe muracyahagaze, ndaza mbira amakuru kwifatira. Mwebwe murakoze cyane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
dufite imbaraga. Witeguye kubyina? Ndashaka kugira ngo musimbuke cyane. Kandi
abana bapfuye umunsi umwe, byose bigendera umunsi umwe. Umugore aramugerageza aramubwira ngo batutse iyo mpanuka ipfa. Niba aramusubiza ngo navuye mu nda y'isi, ngo byose byatanzwe n'iki? Byose byatanzwe n'iki? Uyu munsi ugiye kugera kwizera ko kwawe. Yobu yanze guhagarara kwe guhamya Imana. Tugiye kwibwira ngo simpagarara. Haleluya.
ukishima